Yaruhiye Gatsi. Yaruhiye Gatsi, abantu benshi bakunda kwita Yaruhiye Agatsi, ariko mu by'ukuri ni Yaruhiye Gatsi. Gatsi rero yari umugabo wubatse, akaba ari we wabaye imvano cyangwa se inkomoko y'uyu mugani. Uyu mugani baca bagira bati rero Yaruhiye Gatsi wakomotse kuri Gatsi. Gatsi akaba ari mwene Syoli bari batuye mu Mubari. Aho ni muri Byumba, ndetse uyu munsi hahindutse muri Gicumbi. Uwo Syoli rero ise wa Gatsi yari amaze kugwa mu ishyamba rya Nyagahanga, dore ko yari yidegembyagamo wenyine ari mu muhigo. Babimuhana akigira simbikozwa. Bukeye arigezemo agiye mu rucucu, no kuvuga agiye ku musarani, yikanga umuturumbuko w'urukwavu, agira ubwoba by'uri wenyine mu ishyamba, arashiguka yishita ku icumu ryari riri mu ruhande, riramucurangura arapfa. Ubwo Gatsi yari amaze kuba umusore ndetse amaze no gushakirwa. Nuko Syoli amaze gupfa, umukambwe we yimura umukazana we n'umwuzukuru kugira ngo abiyegereze abavane ku ishyamba, abajyana ku cyuru, ariko Gatsi we agenda atabyishimiye kuko bamukuye ku ishyamba kandi yaramenyereye guhiga. Gatsi na nyina barimuka bajya gutura ku cyuru, bataramara kabiri Gatsi abwira nyina ati, mawe rero ibi biranyobeye. Nyina ati, ese bikwiye bite muhungu wanjye? Gatsi ati, ibyo kubaho tutarya inyama tugaterura ukwezi tugasingira ukundi ntabwo mbibashije. Nyina aramubwira ati, dore so yasize inka nyinshi zirimo ibimasa n'amagumba, tujye tubaga akamasa tukarye, naho kujya mu ishyamba ndabikubujije ndi nyoko, ejo utazavaho ukamera nka so. Buracya babaga ikimasa, barotsa, yewe barateka bararya, ubanagaburira abaturanyi. Ariko Gatsi ntibyamunogera, akomeza kugononwa ati, ubundi twaryaga inyama z'inyamaswa iteka, bigatuma inka za data zororoka, none se kubona ubu tuzahutsemo, rubanda na sogokuru ntibazatugaya. Nyina aramubwira ati, so yasize amatungo menshi, inka, ihene ndetse n'intama, noneho tujye tubaga ihene uba arizo urya zonyine. Gatsi ati, ninzirya njyenyine ntazisangiye na bashiki banjye byo bizamarira iki? Nyina ati, njye na bashiki bawe n'ubusanzwe ntabwo dusanzwe turarikira inyama. Gatsi apfa kwemera, ariko atanezerewe. Bukeye bamubagira isekurume, arotsa arateka, arya uko ashaka. Amaze kurya, nyina aramubwira ati, mwana wanjye rero cyo tuza ureke kurarikira guhiga, uzi uko byatugize iso agapfa. Gatsi ntiyabyitaho, bucya ahambira asanga bagenzi be bari ahitwa Ibuhambe bahoze bahigana. Agezeyo baraganira, ararayo. Bukeye bajyana mu ishyamba guhiga, bica inyamaswa nyinshi, baragabana, barotsa ndetse bararya. Mu gitondo Gatsi bamuha umuhigo we, arawutahana, awushyira nyina na bashiki be, barateka barasangira. Gatsi ubwo afatiraho ijambo, bakimara kurya araterura ati, ntimureba ko ibintu bisumbana? Ntimureba ko dusangiye bikatubera byiza? Ubundi nigunganaga inyama zanjye nyine, bashiki banjye nabo bakanuye amaso hakurya. Nyina aramusubiza ati, mwana wanjye, ahubwo nzajya ntanga inshuro ngura inyama z'inyamaswa, ariko woye kujya mu ishyamba, ngo ejo utazavaho ukaba nka so. Gatsi ntibyamunogera, akomeza gushegera inyama z'umuhigo. Bukeye nyina wa Gatsi arazinduka, ashaka ikimasa, agiha umuntu ngo akimujyanire Ibuhambe. Barajyana, agiha umuhigi wari inshuti y'umugabo we ati, iki kimasa nkiguhereye kugira ngo ujye umpera Gatsi inyama z'inyamaswa, kuko arizo akunda. Namubuje guhiga arananira, ndetse nawe ahubwo uzamumpanire, ejo atazapfa nka se. Umugabo ati, ndabyemeye, ariko sinzi ko Gatsi azabikunda. Uwo mugabo amuha inyama n'abikorezi, baramuherekeza bamugeza ku cyuru. Bagezeyo amurikira umuhungu we amahaho amuzaniye. Gatsi arya atanezerewe, ariko nyine ntibyamunyura. Abwira nyina ati,
ibi byo kugaburirwa nk'umwana kandi mfite umuheto wanjye simbishaka. Nyina ati ese mwana wanjye urashaka iki? Aho ntushaka kuzakenyuka nka so? Bukeye nyina ajya kwa sekuru, ni ukuvuga sekuru wa Gatsi ise wa Syoli, aramubwira ati ibyanjye byongeye kunanira. Gatsi namuhannye guhiga ngo atazamera nka se, none yarananiye uzamumpanire. Sebukwe amaze kubyumva atumira Gatsi aramutonganya. Gatsi ntiyabyumva, bucya asubira ibuhambe guhiga. Nyina yongera gusubira kwa sebukwe, noneho sebukwe akoranya umuryango wose awuteza Gatsi. Araterura ati uyu mukobwa nyina wa Gatsi yaje kundegera umugabo we Syoli, yaramuhannye guhiga mu ishyamba rya wenyine aramunanira, nanjye mbimukojeje antera utwatsi. Muzi uko byamugendekeye, none n'umuhungu we yabyadukanye, tumuhannye aratunanira, nguyu ni mumumbarize. Ubwo Gatsi yari amaze kubyara afite umugore n'abana. Kera rero mu muryango iyo umuntu yabaga ikigande cyangwa akananirana, umuryango warateranaga bakamuhana, yabananira bakamuca. Ariko ku bwa Gatsi ntibamuciye, ahubwo baramuhannye bisanzwe bya kivandimwe kugira ngo barebe yuko yakwikosora. Nuko nyine bene wabo baramutonganya, bamubuza ko yanga kumvira bakuru, nyina na sekuru. Ariko ibyo bamuhannye byose Gatsi ntiyabyitaho. Noneho arara yigira inama yo kubacika. Bukeye aboneza y'ibwana cyambwe, abaririza aho abahigi baba, bamurangira i Kigali cya Mwendo. Gatsi ajyayo yibanisha n'abaho, arubaka. Yari yimukanye n'umugore n'abana be. Amaze iminsi i Mwendo babyutsa umuhigo, bageze mu ishyamba bavumbura imbogo. Ihubutse ihubukana Gatsi, iramwesa iramwica. Inkuru igera iwabo ku Cyuru, sekuru nabe barahurura. Nyina, sekuru n'aba bavandimwe bose bamuhanaga akanga barahurura, baza gutabara, yewe ngo bahambana Gatsi umukoroza mwinshi. Umukoroza rero ni umuruho, agahinda ndetse n'ishavu. Gatsi rero aza kwicwa na ya mbogo babyukije mu ishyamba mu muhigo, akawa mugani ngo umuntu azira icyo akunda. Gatsi aza kwicwa n'umuhigo nk'uko yakundaga guhiga, ariko iwabo bamuhambana agahinda n'ishavu ryinshi. Bimaze kugenda bityo rero, umugani wamamara mu Rwanda hose. Hagira uruhira umuntu bikamupfira ubusa bitewe n'uko aruhira uwananiranye, bati yaruhiye Gatsi. Iyo niyo nkomoko yo kuruhira Gatsi, ari byo kuruhira ikinani cyangwa se kuruhira utakumva. Kuruhira Gatsi rero ntabwo ari kuruhira Agatsi, ahubwo ni kuruhira Gatsi. Gatsi ni izina nk'umuntu, nk'uko umuntu yitwa Karemera cyangwa se Rugamba cyangwa se Rugambwa. Kuruhira Gatsi rero bisobanuye kuruhira ikinani cyangwa se kugokera ubusa. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi. Uyu munsi twaganiriye ku mugani witwa kuruhira Gatsi. Kuruhira Gatsi tubonye inkomoko yawo, aho wakomotse mu birari by'insigamigani. Tubibutse yuko imigani tubasomera tuyikomora mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani, ingeri y'insigamigani nyirizina. Ni insigamigani izwi ikirari cyayo cyangwa se izwi aho yakomotse. Turabashishikariza rero gukanda subscribe aho hasi kugira ngo mujye mumenyeshwa umugani igihe twawubonye twawubasomera. Mugire amahoro y'Imana y'u Rwanda kandi turabakunda cyane.